Stefano yicishijwe amabuye i Yerusalemu. Matayo bamwiciye muri Etiyopiya babanje kumutera amabuye baramutwika barangije bamuca umutwe. Mariko yaguye mu Egiputa muri za 68-75. Yarambajije ngo ni gute waha umuntu amahoro atabishaka kandi aguhiga ngo kwice? Ese namutegera agahanga kakamena? Kini kibazo cyiza ariko umuntu ama amahoro gute? Haleluya. Umukozi w'Imana Evangeliste John MIGABO ngiye kubasuhuza bene data bakundwa muri Yesu Kristo. Ndabakunda cyane, nkunda ko duganira ku ijambo ry'Imana, nkunda ko iyo maze gukora audio video yose na audio, kubera ko nkora video nkanakora na audio, abayumvise abumvisha ijambo ry'Imana bagira icyo bambwira batamena, komeza umukozi w'Imana, biranshimisha cyane. Ndabibasabye rero, ntabwo ari kuvuga ngo kora like, kora subscribe n'ibindi, ibyo n'umutima w'umuntu, ntabwo ari byo ngamije. Icyo ngamije nuko ijambo ry'Imana nkunda kubivuga ari professional, babiri cyangwa batatu, uwarenzaho bakaba benshi n'iby'igiciro, ariko ijambo ry'Imana bari ryatambutse babiri cyangwa batatu baterene mu izina ryanjye. Amen. Batatu bararenga rero, niyo mpamvu manuma afite courage. Ntabwo biba byoroshye uwambona mpagaze hano akabona ndimo ndakora za video, akabona zigiye kuri YouTube, abakora bashaka za views banabihemberwa barabizi. Ntabwo ari ikintu cyoroshye, ntabwo ari byo mpemberwa rero, igihembo cya gikiri mu ijuru. Amen. Uyu munsi ni ikibazo nabajijwe n'umwe mu bakozi b'Imana dusangiye umurimo w'Imana ku ijambo amahoro. Yarambajije ngo ni gute waha umuntu amahoro atabishaka kandi aguhiga ngo kwice? Ese namutegera agahanga kakamena? Kini ikibazo cyiza ariko umuntu ama amahoro gute arimo mpiga ngo nyice? Sinumva ukuntu nabigenza. Turi ku rugamba, mu kumusubiza ndavuga ngo turi ku rugamba, ari ku rugamba rwo gushaka amahoro. Hari akaririmbo nkunda, reka tubanze dusenge hanyuma noneho muze kumva amagambo arimo. Ntabwo mfite ijwi ryiza, ariko nibura muze kumva amagambo arimo, kanshyira mu mwuka ukaririmbo. Ndazo ukaririmba gato cyane, agace gato cyane, hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Amen. Reka dusenge kugira ngo tujye mu maboko y'Imana. Turagushimye Imana ishobora byose, uri Imana ishobora byose, uri Imana iba hose, uri Imana imenya byose. Niyo mpamvu abakwishyize mu maboko duhora dufite amahoro avuye mu ijuru. Ntabwo dufite amahoro yo kwisi. Ayo mahoro avuye mu ijuru uyu munsi niyo dushaka gusangiza abandi. Umwuka wera ayobora bumva buno butumwa kugira ngo tubasangize amahoro avuye mu ijuru. Amahoro avuye mu ijuru si intambara z'isi, amahoro avuye mu ijuru si ukwihorera, amahoro avuye mu ijuru si ishyari. Amahoro avuye mu ijuru ni ugutanga amahoro hagati yacu na bagenzi bacu, ni ukugira urukundo, ni ukugira imbabazi. Urakoze rero, ibyo nibyo dusangiza abandi. Uwumva ubutumwa wese bumufashe kuri iki kibazo nabajijwe ngo naha amahoro nte umuntu urimo mpiga ngo nyice. Ntabwo ari jyewe uyu munsi wa none mpagaze hano uyu munsi, ntabwo nkiri jyewe muri aya magambo ndimo gusohora, ahubwo mpagaze mu mwuka wawe kugira ngo hasohoke ijambo ryawe, he gusohoka irya John. Ndabisengeye rero kuva dutangiye kujya dusoza, in Jesus' name. Amen. Mfata ukuboko Yesu, nyobora inzira yawe, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja.
ndasubiramo. Mfata ukuboko Yesu, nyobora inzira yawe, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Intambara z'isi zambujije gusenga, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Ubukene bw'isi bwambujije gusenga, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Urwangano rw'isi rwambujije gusenga, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Ubukire nabwo buri mubuza gusenga. Ubukire bw'isi bwambujije gusenga, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Ivangura ry'isi ryambujije gusenga, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Mfata ukuboko Yesu, nyobora inzira yawe, ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Kurenganywa kw'isi kwambujije gusenga, wareba akarengane ukabona kakubujije gusenga. Ntabara mwami wanjye, ntagwa muri iyo nyanja. Amen. Ni byinshi wakomeza kuri iyo ndirimbo, ni byinshi wakomezamo, washyiramo ibiriho kuba, nsangana, amashyari, kwihorera, ibindi n'ibindi n'ibindi. Ntambara cyane cyane zo turimo kuvuga muri iyi minsi. Mu gusubiza rero iki kibazo, hari umuhanga wavuze ngo, yabivuze mu Gifaransa, le bonheur. Qu'est-ce que c'est le bonheur? Le bonheur, c'est manger à sa faim, dormir à l'abri, s'entendre avec le voisin. Manger à sa faim et à sa soif. Yaravuze ngo, umuhanga yaravuze ngo, ibyishimo, umunezero, kumva umuntu ameze neza mu mubiri, kumva umuntu ari muri mudu nziza, mu bihe byiza, ni iki? Wumva unezerewe ryari? Iyo wariye ukabona yabonye icyo kurya n'icyo kunywa, ukanywa ugashira inyota, ukarya ugahaga. Arongera aravuga ati dormir à l'abri. L'abri ni igicucu, ahantu hari igicucu. Mu yindi nimvugo ishushanya, dormir à l'abri ni ukuryama ahantu hari umutekano, kumva ufite umutekano, nta cyaza mu kigutere kikwica, ukaryama ukumva usinzire neza. Ushobora no kuryama uko wavutse kubera ko ufite umutekano, ariko nta mutekano no gushyiramo n'ukura mu mapantaro n'inkweto bashaka ko zirarana. Icya gatatu ni ibintu bitatu yavuze: s'entendre avec le voisin, kumvikana na mugenzi wawe n'umuturanyi wawe, ton voisin, your neighbor. Umuturanyi wawe n'umuntu ukomeye. Ibyo bintu bitatu rero bikusanyije, uba ufite umutekano, uba ufite ibyishimo, uba ufite umunezero. Kimwe kibuze ntabwo wakumva wishimye, ntabwo ufite umunezero. Kandi ibyo ngibyo nkuko nkunda kubivuga, bitanga umunezero, bitanga ibyishimo, byifurize na mugenzi wawe, kubera ko mugenzi wawe atabifite, mugenzi wawe atariye ngo ahage, atanywe ngo ashire inyota, adafite umutekano, mutanumvikana, ntuzire ko ari amahoro. Aho n'umuntu wese wabivuze, ariko no mu ijuru nuko bimeze. Amen. Yesu niyo cyamuzanye urukundo rwanjye n'urwa mugenzi wanjye, tuzabibona.
mu gusubiza rero nagira ngo mvuge ngo isi yuzuyemo intambara z'urudaca zishingiye ku bintu bitandukanye, ariko kimwe mu bikomeye isi gituma isi ihora mu ntambara ni ukwimura urugabano. Mubyumve neza, kwimura urugabano cyangwa imbago. Urugabano, mfite parcelle, mu cyongereza bavuga space of life, l'espace d'une vie, ubwinyagamburiro bwanjye ngomba kunyagamburiramo, ngomba gukoreramo ubuzima bwanjye, ni space of my life, l'espace de ma vie. Ahantu Imana yampaye kwinyagamburira iwanje. Amen. Iwanje, aho mbarizwa, adresse yanjye, aho ngaho ni iwanje. Ikigaragara kuri iyi si rero, intambara ziriho uhereye no mu giturage. Uhereye no mu giturage. S'entendre avec ton voisin, kumvikana mugenzi wawe, usanga umuntu afite tendance cyangwa se gushaka kwimura imbago za space of life, bwa bwinyagamburiro bwawe ushaka kubugira bunini cyane kandi for free, ku buntu utabuguze ngutanye amafaranga. Ndarwana, wabyuka mu gitondo wari ufite ahantu hawe ugasanga umuntu yimbuye imbago yashinzemo ibiti iwawe. Ndahera ku muryango tuzi twese. Ibi ngibi ntabwo biba rero hagati y'abaturanyi gusa, ni isi nayo y'intambara irwana nyinshi zishingiye ku kwimura imbago. Ntabwo ari amena. Kwimura imbago hagati y'uturere, hagati y'intara, hagati y'ibihugu. Hari ahantu ni heza ariko amafatema mwaki. Bibiliya nayo ibigarukaho cyane. Cyane cyane mu Ancien Testament. Hano bajya bimura imbago. Intambara nyinshi zirwanwa zibuza abana amahoro no kwimura imbago. Hari uhitamo akavuga ati reka nihungire muhungi, ahubira ngamitani upfuye imbago. Isi ya Nyagasani ni reka nigendere na twara. Kamera nka Burahamu na Loti. Amen. Ubwo ngo ni umwe mu myanzuro yo gutanga amahoro. Reka mve hano hantu. Ni iby'isi twara Imana za mibindi. N'ubu ntabyo ndavukanye. N'ubwo mwanzuro ukomeye. Ntabwo ari wese ushobora. Umuntu yimura imbago uravuga uti turahangana. Mukabanza mukagira conflit, amahane, bikagira mu nkiko, ugasanga abacamanza nabo bayi confused, ntibaza urugano rwari ruri, bikabacanga. Amategeko akaba menshi, abagabo bakaba benshi, ibintu bigacika. Kwimura imbago. Iyo urebye tuvuye nk'u Rwanda, iyo bavuze ngo u Rwanda biva ku nshinga kwanda, kuba rugari. U Rwanda kuva mu mateka ya kera bavuga ngo u Rwanda ni rugari, u Rwanda rwa Gasabo. Ariko iyo urebye agace ka Gasabo, ni ukuvuga ngo principe cyangwa se ideologie yo kuvuga ngo rube runini, niko byagenze. Rwaguka ruba runini, Rwanda. Rwanda ruranda, nicyo bishatse kuvuga burya. Kuba rugari. Atari muzi iki u Rwanda rusobanura no kuba rugari, u Rwanda rugari, u Rwanda rwa Gasabo, u Rwanda rugari. Ruraguka rugera muri za Gisaka, rufata za Bugande, rufata za Tanzania, rufata za Kongo n'ahandi. Murabizi. Kwimura imbago, intambara zo kwimura imbago. Ndavuga mbona ninjye mateka. Uyu munsi wa none hari intambara ebyiri zirimo zivugwa. Intambara ya Ukraine n'Uburusiya. Intambara ya Ukraine n'Uburusiya hari usibye kirimo kwibagirana. Haje indi nanone rukusanya nanone rukugoma. Iyo ngiri irasa niyibagiranye kandi abantu barimo barapfa ariko nta mahoro hari. Iyo ntambara iyo urebye usanga ari amateka yo n'aba perezida b'ibihugu byabo usanga iyo bisobanura bishingiye kwimura imbago. Iyo RSS cyari ikintu kifasha Aziya yose, ariko bagenda bagihinahina bavanamo za Yugoslavia, bavanamo za Serbia, bavanamo za bagenda baca mu ducu asigara Urusiya bwonyene, na Ukraine bayikuraho yari yometseho. Urusiya busigara restreinte. Uyu munsi abariho bakavuga bati bo imbago zacu sizi tuzongere tugende tuzirwanire.
dusubirane irisesi yacu. Barabikoze inshuro nyinshi, intambara nyinshi zagiye ziba hagati y'Uburusiya n'utundi duce nko muri za Crimea, muri Ukraine barahatwaye, barahafashe. Ukraine ubu ngubu igice kinini bamaze kugitwara. Kwimura Imbago tu ni kimwe mu bibujije isi amahoro. Iwacu muri Afurika ugiye intambara ziriyo nizo kwimura Imbago. None ikibazo uribaza, mu Burusiya umuntu uteze iyo ntambara muri icyo gihugu cy'Uburusiya akavuga ati abantu bafe bangana batya, aho hantu arimo gufata zahatora wenyine. Ni ikibazo umuntu ashobora kwibaza ariko nk'umukristo kurwanira iby'isi utazana bitunga tu. Umuhanga yigeze kuvuga rimwe, ndamwibagiwe, lorsque je serai mort, mon héritage sera là où je serai enterré. Nindamuka mpfuye, icyo nzaba nsigaranye n'ubwo butaka mpambyemo gusa. Niyo space of life yanjye kuri iyi si. Ibindi byose ubutaka uhambyemo nabwo hari igihe bareba bakavuga ati hano hantu hagiye kugira ibikorwa remezo, dutaburire bano bantu bahambwe hano. Bagataburura n'ahandi ukahabura, amavuga bakajugunya umusozi. Hari n'abahitamo gutwikwa kugira ngo basigara ari akantu kangana gatya, ariko bazahamba konyine, be kwangiza ubutaka. Abo bantu bapfa be kwangiza ubutaka. Murumva iki kibiri? Jewe bantwika napfuye, ikibiri cyagiye, banzingazingira mu kantu ntazi uko kangana, kwegeye ntabwo mbiha agaciro kabisa. Icyo magaciro no kurwana n'ubugingo bwanjye buzajya imbere y'Imana. Amen. Cyo gukora accident ukagwa mu mazi bakakubura. Cyangwa se ugahanuka mu ndege, uri mu ndege accident, ndege gahanuka ivuye muri birometero bingahe 10 na bingahe mu kirere kubita hasi, ntabwo bazagutoragura, ariko batoragura sibiki bamenya rindi. Ako mumva kwimura Imbago ko bibuje amahoro isi. Isirayeri ubu nigezweho. Isirayeri nigezweho ubu ngubu. Amakuru aracecekana, ariko wareba ugasanga iyo ntambara ya Isirayeri n'Abanyepalestina n'Abarabu ishingiye ku kwimura Imbago biva muri Ancien Testament. Mu Isirayeri rya kera abayahudi n'abantu bafite za teori zabo bagiye bagendera mu mateka yabo y'ubuzima bwabo kugira ngo bagire space of life, l'espace d'une vie, là où on peut se réjouir, aho umuntu ashobora kumva yisanzuye, ubwisanzure, ubwinyagamburiro. Intambara ziri muri za teori zabo. Iwacu ni hehe? Ni hano tumuturwanira nibyo. Ntabwo uyu munsi mbabarire, ntabwo nagamije kwinjira mu mateka y'ubwoko bw'Abayuda cyangwa se bw'Abayahudi cyangwa se bwa Isirayeri cyangwa se abakomoka kuri Aburahamu. Ntabwo cyanzinduye. Nzagira igihe cyabyo, ariko ndagira ngo noneho nsubize uwambarije ikibazo. Iyo abo Banyayisirayeri mpere kuri urugero baza gukurikiza urugero rwa Aburahamu, ari we sekuruza wabo bose bakomokaho, ntabwo intambara ziba zimeze zitya. Aho ni muri Ancien Testament, kubera ko Aburahamu yari umuntu ukunda amahoro. Bigaragara igihe arimwe n'umuhungu we Loti bapfa amasambu, avuga ati ufata ushaka wumva hakumereye neza, ngenda afata agasigaye nta kibazo. Bapfuye inka zabo urwuri. Aho ngaho bapfuye rero Aburahamu na Loti, mu bitekerezo bya bene Aburahamu kugeza amagingo ya guhera mu myaka n'imyaka, nibyo byatumye na n'ubu ngubu bagenda batura hariya batuye ubu ngubu muri Isirayeri. Niyo ideology bari bafite kuva kera hariya. Ni icyo gikingi cya Aburahamu na Loti ubu ngubu nicyo batuyemo. Niko bimeze bene data. Aburahamu nongere mbitsindagire, yari yabahaye urugero rwiza. Murazi muri Ancien Testament, ngira ngo mu gitabo cy'Itangiriro mu Isezerano rya kera igice cya 13,
inkuru ya Aburahamu na Loti. Aburahamu ari se wabo wa Loti, bapfuye space of life, ubwinyagamburiro bw'inka zabo, l'espace d'une vie de leur vache, urwuri. Aburahamu icyo yakoze cyari kugira ngo atange urugero ruva ku Mana, nk'umukurambere wari waramenye Imana. Ntabwo narwana n'umuvandimwe. Arangije aravuga ati, hari ijambo yakoresheje rikomeye cyane, isi itatwota. Amen. Umukozi w'Imana yirinda ku isi mwota, mu kurwana, mu guhangana, mu gushyira ibintu byo hanze, ari munyamunya, ari bumbabumba, ngo atisese ikamwota. Baramubwira Loti ati, have tutapfa ibintu isi ikatwota, bakavuga ko turi ibisambo. Imana yaraduhaye ibintu ni ibyacu, uri umwana wanjye, none isi ijya kutwota ngo twapfa amasambu y'inka. Fata ushaka, ariko uceceke, kwiteza isi, kwiteza abanyamahanga. Amen. Urwo rwari urugero rwiza, ndetse aje no kugira n'ibyago. Loti Aburahamu ngo afashwe impiri, bambere utafashwe impiri Aburahamu aramutabara. Urwo rugero yabahaye Abayahudi, Abanyayisirayeri. Mwari muzi se ko ari bakomoka ahubwo? Uyu Aburahamu niwe bakomokaho. Aburahamu, Isaka, Yakobo, wabyaye ya miryango 12, ikaza kujya mu Egiputa mu buretwa, ikaza kuza kuvayo, ikaza gutura mu gihugu cy'isezerano, igihugu cy'Ikanani. Kurwana, baje n'ubundi barwana. Baraza bagituramo, bagisanzemo abandi bantu barabirukana. Ariko Aburahamu yari yabahaye urugero rwiza, iyo baza kurukurikiza bagatanga amahoro, nk'uko Aburahamu yaberetse ko umuntu agomba gutanga amahoro. Ibyo ni urugero rwiza mu ngero dukura muri Ancien Testament, urugero rwiza rwo gutanga amahoro, Aburahamu na Loti. Amen. Bakomoka kuri Aburahamu bano bantu. Iyo miryango 12 muri makeya, ntago mbitindaho cyane, igeze muri Isirayeri yaraje iratura ari 12. Noneho haza kuza bagenda ubutegetsi bugenda busimburana bw'ubwami, empire ku yindi, empire romain, empire perse, empire ottoman, empire babylonien, ibintu nk'ibyo ngibyo ni nyinshi cyane. Noneho hari rero empire y'abakolonije, imiryango yo mu majyaruguru 10 muri ya 12, ni nyuma y'umwami Salomon, ngira ngo niyo nibuka neza. Ya miryango 12 yaje kwicamo ibice. Bamwe banga kuyoboka umuhungu wa Salomo, imiryango 10 yanga kumuyoboka, iyoboka ubwami bwari bubakolonije. Indi 10, indi 2 isigaye ari yo umuryango wa Yuda na Benjamini, noneho bitorera umwami yakomoka kwa Salomon. Abo ngabo rero na bugingo n'ubu nibo bitwa Abayahudi bene Yuda. Ambref, muri make nuko nguko bimeze. Na bugingo n'ubu barimo barwana nabo ngabo, ya miryango 2 yo kwa Yuda na Benjamini. Niyo mpamvu babonye Yesu aje, bati intare yo mu muryango wa Yuda yaje, Mesiya twategereje araje. Yesu aje rero, urumva nawe ntago bamubonaga nk'umuntu uje kurwana. Ariko gato Ancien Testament cyangwa isezerano rya kera rifite ukuntu rigaragaza bano Bayahudi, bano Banyayisirayeri. Ndabivuga nihuta. Kugaraguzwa gati n'abanyamahanga, guhunga no kujyanwa bunyago, kwihorera biri mu mategeko yabo na bugingo n'ubu. Bigaragaza nk'ubwoko bw'Imana yitoranije ikabiyereka, ariko natwe turi ubwoko bw'Imana. Mu kurwana ntibatsindwa n'abanyamahanga. Abanyamahanga babagirisha ari kubera ubwenge bwabo, tekinoloji yabo, abanyamahanga bakabanga babahora. Ariko nanone hari nuko bavugaga muri kugunga kwabo diaspora juive ngo n'ubwoko butera umwako, nabyo barabivugaga. Amategeko akarishye abaranga, isi yose yamenye Imana y'ukuri ari bo bivuyeho. Imana yabahaye igihugu cy'isezerano, aricyo n'urungu barimo barwanira. Numvise ibyabaye ejo bundi rero.
muri Gaza haturuka igitero cya Hamasi, babaca muri humye barabica. Nejo muri kuno kwezi kwa 10 muri 2023, ariko ibi mvuga nibyo biriho, ntabwo ari amena. Abo barimo kubatera ni ya miryango ya yindi ifite umujinya, ya miryango 10 y'abavandimwe babo bakomoka kuri Yakobo, niho barimo bahangana. They are sisters and brothers in Jesus name. N'abavandimwe barimo bayicana, babanyura muri humye baraza baratereje ubundi barabica Abisirayeri, Abayahudi, Abayuda. Usibye ko ngo byabo ruvanga vange Abayuda barukwabo, ariko muri Isirayeri hagati nzabeka ku ikarita aho ngaho kuri Gaza, nzabereka akantu kameze nka jail. Ariko ikibaranga gikomeye, aba ni abantu bafite za teori biblique bagenderaho na n'ubu, cyane cyane kwihorera. Iyo usomye mu gitabo cyo kuva 21 igice cya 21, 24, 25, hari cyo bita la loi du talion. La loi du talion, iryinyo rihorerwa irindi, ijoro rihorerwe irindi. Yesaya 61 kabiri, Yesaya 61 igice cya Yesaya 61 umurongo wa 1 kugeza ku wa 2 harimo revenge. Hari igitabo by'imitumba basomeraga mu rusengero, Yesu agisomye, agiye kugisoma, asoma muri Luka, afata igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ngo gisome, ariko ageze ku ijambo ngo guhora inzigo, kwihorera, arabitaruka. Amen. Kuko hari inzigo hajya urukundo, hari ukwihorera hajya imbabazi, hari intambara Yesu ashyira amahoro. Mbahaye amahoro yaje. Yerusalemu, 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 mw'Abanyayisirayeli mwe, uyu munsi wa none iyo mwari muzi cyabahesha amahoro. Nibyaje avuga. Petero nk'umuntu yitoranirije, bageze mu gashyamba, umusirikare aje gufata Yesu. Petero nk'umuntu amenyereye ibintu by'urugamba, bya bintu nababwiraga, abamukubise ugutwa gukuyeho, Yesu aragufata ngo gusubizaho. Peter, what are you doing? Ibyo urimo ni biki? Ntabwo urugamba ndwana rurunguru rw'inkota. Shize inkota mu rwubati. Petero, you are wrong. Mwibeshya. Cyane cyatanga amahoro cyonyine. Gusubiza inkota mu rwubati nje cyatanga amahoro. Gusubiza inkota mu rwubati kuri iyi si nje cyatanga amahoro. Yesu arabibereka. Rero nuko nguko bimeze. Niyo mpamvu ibikurikiraho Yesu uko yabahaye ingero nziza, uko yabiyeretse, uko yagaragaje icyamuzanye mission ye kuri isi, ko ruguzana amahoro atari urugamba, atari intwaro. Aho icyo nicyo bamuhoye, baramwica. Ariko amaze kugenda, intwara zo ntago bazoroheye, babandi bamuhamyaga. Bene data, kwereka uburyo abahamya Kristo, abakozi ba Kristo bishwe. Stefano yikijwe amabuye i Yerusalemu. Matayo bamwiciye muri Ethiopia, babanje kumutera amabuye, baramutwika, barangije bamuca umutwe. Mariko yaguye mu Egiputa muri za 68-75 nyuma Yesu batandukanije umutwe n'igihimba. Luka bamubambye kumunzenze muri Efeso. Yohana bamuciye Patimo nyuma yo kumucanira mu nguru y'amavuta avamo ari mutaraga. Niho handika igitabo cy'ibyahishuwe. Yuda Tadeyo bamugize intego Yerusalemu, bamuhiganirwaho kurasa. Matiyasi babanje kumutera amabuye, bamuca umutwe. Hanyuma Barinabasi yaguye i Salonike atewe amabuye. Yakobo mwene Kleopa bamumanuye ku munara w'urusengero, bamwicisha impirizimo imisumari. Yakobo mwene Zebedayo bamuciye umutwe Yerusalemu. Ubisomye mu byakozwe n'intumwa 12:2 wabibona. Paulo yaguye i Roma ku gihe cy'umwami Nero, bamubambye babanje kumuca umutwe.
Petero turabizi yabambwe acuritse Roma, avuga ati ntabwo mwambama nk'umwami wanjye nimuncurike. Andreya bamuhambiriye ku musaraba arinda nogoka ahamya Yesu. Tomasi yaguye ikoromanda mu Buhinde atewe amacumu. Abo ni abahamya Kristo, Christianisme. Rero abo bose barapfuye bakomeza ya ideologie ngo qui veut la paix prépare la guerre. Ushaka amahoro ategura intambara. Ariko ibi ntibitanga amahoro. Iyo urebye ku isi ko tumeze, buri wese Yesu yaravuze ngo twese twayobye inzira nk'intama zizimiye. Niyo mpamvu yabwiye Petero igihe yacaga ugutwi umwe mu basirikare, Petero, what are you doing? Urakora iki? Iyo ntambara ntago yo naje kurwana. Ntago intambara yo gutera inkota yo naje kurwana. Naje kurwana intambara nziza ijyana abantu mu ijuru, intambara y'amahoro. Niyo mbabwira ngo turi bucece, umuntu twayobye intambara inzira nk'intama zizimye, twese twayobotse la loi de la jungle. Ubutegetsi bw'ishyamba, ufite imbaraga ni uyoboye isi. Nta uvuga, ushatse kuvuga baguhitana. Ntibivuze nta ukumva, ukuri kurirengagizwa. Ufite intwaro urwana nta bindi. Nunyegera nkurusha imbaraga ndaguturitsa. Ikiza bagishimbuje ikibi. Ubwicanyi, hari ubwicanyi kuri isi bwabaye legal. Hari abashinzwe kwica mu buryo legal bw'amategeko bwemewe, bakashaka abanyamakuru bakabyemeza ko bangaba bagomba kwica, abandi bagomba gupfa. Et pourtant, nyamara, rouge c'est le sang de l'homme. Amaraso yose aratukura. Amaraso y'umuntu aratukura. Twari mu misho y'Imana mu buryo bumwe. Isirayeri ikica kubera la loi de la jungle. Isi uburyo yobowemo ni ibintu legal, irimo irihorera. Abo yica nibo nyine n'abateroriste. Ni ibyihe. Umuntu wese urwanije la loi de la jungle, ubutegetsi bw'ishyamba, ou le plus fort domine, umunyambaraga yobora aba ari umwanzi. Ntabwo ari amen. Nongere bitsindagire. Isi iyobowe n'icyo bita la loi de la jungle, où le plus fort domine, où le plus fort gouverne. Umunyambaraga ufite ibitwaro bya kirimbuzi niwe munyakuri. Ntakuri kosa. Nizo ntambara ubona zo kwagura Imbago ziriho. Ariko hareba ugasanga nabo ntabwo biborohera. Ufite umudamu mu rugo, nkunda kubivuga, ukwibeshya ukamukubita ukamuzengereza kubera ko umunyantege imbere yawe, we najya gukubita ntahusha. Ashobora no guhengera usinzira akagukubita umwina akakwica. Kubera ko azi ko nibeshya gato ukamubyukana uri muhitane. Nibyo barimo gukorerwa nabo abangaba. Turakubitira rimwe n'uburi ntituriweho ni kama mbaya nta moro tuzabona. Aba bantu bafashwe bakajya gutuzwa hagati ya bene wabo mu cyo bise Isirayeri, hagati y'abanyepalestina, birebye muri Gaza no muri no hejuru muri Palestina, aho ngaho muri za West Bank barimo bubaka umunsi ku wundi. Niko bagura Imbago, aho babashize aha ni haduhagije, aha ni Isirayeli, aha ni haduhagije, bagasenyera abanyepalestina bagashyiramo amazu yabo. Umunsi ku wundi mwimuke tubaze. Bafata Gaza ni nka gereza. Gaza ni akantu kegereye inyanja, ntushobora kubona aho uhungira. Ndaza kubereka ku ikarita. Muri Gaza ushatse guhunga ugwa mu nyanja, ugiye hakurya, ugarutse imbere ugaruka muri Isirayeri. Ni akantu kameze nk'akazingiro kagereza babashyizemo. Aho rero nibo kubitira igihe cyose bashakiye, kubera ko baje hagati muri Palestina bayituramo bakoramo igihugu cya Isirayeri. Ariko ntikibahagije, baragura Imbago umunsi ku wundi. Ibyo byatanga amahoro se? Muri Iraq, muri Libya, muri Sudani, muri Isirayeri, muri Gaza, mu Burusiya, muri Ukraine hari amahoro. Power is nothing without control. Imbaraga ntacyo zimaze udafite control yazo. Iyo uzikoresha nabi zirakugaruka.
Power is nothing without control. Imbaraga zidafite control. Umunyembaraga ubundi aratuza. Umuntu wize karate cyangwa umutera amakofi ntabwo yapfa gutera ikofi cyangwa umugeri. Akenshi nta nubwo nigaragaza ko bifite, arabibika. Wanamutera umugeri cyangwa umukubise akavanamo ikarita akayikwereka bwa mbere kugira ngo umenye ngo be careful. Hari inzoka bita serpent sonnette ngira ngo hari inzoka iba muri Amerika ndayibagiye ukuntu bayita, ndaza kuyibuka. Iyo yegereye ifite umurizo uvuza induru, ngo ari serpent sonnette ngira ngo hari. Iyo rero yegereye ivuza induru kugira ngo ifite imbaraga, ifite ubumara wiyegera. Ubwo bumara ifite ntabwo yabugeneye kurya abantu kuko ntacyo biri ahubwo irabutakaza n'imbaraga, irabubitse, ifite kwihigira, izarya imbeba, izarya n'ibindi. Ubumara bwayo nubwo kugira ngo ibone ikitunga. Ntabwo rishaka kubukoresha ikuruma, winyegera, igireyo ikanaguhunga, iguhunga. Iyo wayatatse cyane nibwo ushobora kwirwanaho. Power, ifite poison muri yo. Ifite bombe ishobora guturikizaho, ariko ntabwo ishaka kwituritsa kuri wowe ugireyo. Power is nothing. Inyamaswa ziturushe gukontrola imbaraga zacu. Intare haze yamaze guhiga, inyamaswa igira hari ikayireba ikigendera, irahaze. Lion is satisfied, irashaka kurwana, irajya kwica inyamaswa kuko itari burigire yiciki, yangiza imbaraga zayo. Kumenya gukontrola imbaraga zacu. Niyo mpamvu n'umukozi w'Imana buryo ukabona mu Rwanda ngo babafunze bapfuye amafaranga n'ibindi byose, nizi ya power bashaka gukoresha zidafite control. Mu rusengero ndi pastor numvuga ndaguhitana ndajya muri polisi bagufunge, mfite amafaranga yo kubona kwicisha ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntabwo ari byo. Iyo ni power utarimo gukontrola. Isi ishobora izisenya. Tudenku tudasenze ngo dukomeze isi zaturika. Bafite za bomba atomike, bafite nuclear weapons, intwaro za kirimbuzi bazifite, biteguye gukora ikibi. Satani arimo arashaka kubakoreramo tu. Bose bazasigara. None Isirayeri buri ejo bundi yarasigaye. Bene data tube maso, tumenye ngo turi mu biki. Twatanga amahoro dute. Muri make nkuko nabivuze, dutange amahoro kuri mugenzi wacu, s'entendre avec nos voisins. Twumvikane n'abagenzi bacu. Ijambo ry'Imana ngo nugira ikibazo na mugenzi wawe mwikiranure mukiri mu rugo, ntimugire imbere y'umucamanza ntazabahusha mwembi. Utazi urukiko ararukinisha. Utazi urukiko ararukinisha. Utazi urukiko yibwira ko ari umuhanga mu kuburana. Kirana na mugenzi wa hakiri kare mwumvikane. Nakenera agatunguru ugafite muhe. Mu cyari wacu ukabona umuntu aje kurahura, akatwara igishirira. Agatwara igishirira mu ntuza mu mbagara. Akagenda aho ngo atagira umuriro wazimye awuvanye wanjye. Hakunye ufite John ngume, akunye niba ngafite ndaguhahoro, ndaguha dusangire. Nyina agenda nkaba uzasiga amatekete nabanye na John neza. Nigeze kubaga paru ko umuntu witwa ngurugunzu wavuye witwa Ngagi. Yavuye ngurugunzu ari Ngagi. Ngurugunzu yavuye ingurugunzu ari Ngagi. Nubwo umuntu wari wayize atuye hano bita ngurugunzu, abantu bakamugerageza uje kumusaba ariko bose akaba harangije ari mukaji kugenda avuga ati mbarero abantu kuri ngurugunzu nimuze dusangire. Nuko abahibyo bari barasangira. Harangira ati rero Ngagi undimutse, abantu bose bararira n'iki bati uvuye nguri gunzu uri Ngagi. Habe nise Ngagi, ariko nanjye nzava ngurugunzu kuri isi ndi Ngagi. Amen. Nzava ngurugunzu ndi Ngagi, nzava kuri isi ndi John Evangelist. Cyo ndwanira tanga amahoro. Umuntu nakubuza amahoro rero mu gusoza
icyambere ugomba kumuhata amasengesho, musengere mu gitondo, umwereke Imana nimugoroba, umwereke Imana aho ugenda hose, Imana mwegere. Wongere usengere kongererwa imbaraga z'umwuka wera zo kwihangana, umuhe time, igihe n'amasengesho bikemura ibibazo byinshi. Wongereho guceceka, bibaye ngombwa ko guprovoka, filita yawe isohora amagambo ya ngombwa. Uko usohora amagambo mabi niko conflict yongera. Umugaruza urukundo buhoro buhoro, nagira icyo gusaba ugifite ukimuhe. Ni Jesus name. Murakoze rero, ndashoje kandi ndashubije neza cyane. Ushaka amahoro arayatanga. Wambajije ngo naho umuntu nte amahoro kandi arimo ampiganwa nyice, kimwe muri ibyo ngibyo ni ukumuhata amasengesho, kongererwa imbaraga z'umwuka wera ngo ubashe kwihangana, umuhe igihe, umugaruza urukundo. Byanze byose na Yesu yarahunze, ariko umubwira uti isi ya Nyagasani nini, ngiye gutura ahandi. Amen. Nta kundi byagenda, ariko ntabwo yavuga ngo kubera ko antebe nanjye reka ndimusubize. Ntabwo bitanga amahoro. Murakoze rero, in Jesus name. Amen.